ubwo duherukana twari twasize ibintu bitameze neza. Uno mukobwa Gorolia bari bamaze kumunyunzura, bamaze kumukubitagura, aribwo wa musore Reni yahise ahagera, arangije arababwira ati mwese nimuvano mugende mugize vuba vuba. Ka Gorolia disi kasigaye karira. Uyu musore Reni arangije aramubwira ati rero Gorolia, ikintu ugiye gukora ni kimwe, haguruka nonaha diregiti ubundi uhita utaha ujye mu rugo. Ariko Gorolia yagiye kumusubiza, yaramubwiye ati buriya rero wibwiye ngo biriya bihungu byagiye se? Ntabwo byagiye, buriya byantegerereje mu nzira kugira ngo ninaza gutaha bize kuntimbagura, rero ntabwo ndi butahe nyagasani. Ushobora kwibaza ngo biri buze kurangira gute? Reba ko wakanze kuri iyo buta subscribe utazajya ucikanwa, ndetse tujye twibanira umunsi ku munsi. Ubwo Reni mu buryo bwo kumutabara kandi ashaka no kumufasha, nta kindi yakoze, yahise avana ikibiriti, arangije ahita adomeka ahangaha. Ubundi muri izi nyubako zirenze, iyo hajemo ikintu cy'umuriro, amazi ahita atangira kuza, bisobanuye ko haba habaye ikintu kidasanzwe, amazi ahita atangira kwimena. Ubwo rero uno musore Reni nawe akimara kubikora, nibwo amazi yahise atangira kuza, inyubako yose itangira kuzamo amazi. Ahita avuga ati rero ubu ngubu noneho bagiye, kubera ko bumvise itabaza, bisobanuye ko nta muntu n'umwe wagombaga kubura ahangaha. Nizeye ko ubonye agahenge ko kugenda. Ubwo babasore koko wagira ngo uriya mukobwa Gorolia yarabizi. Hari uduhungu twari twamutegerereje hano mu nzira, twatangiye kumva amazi atangiye kutumenekaho. Ubwo nawe urabyumva, bagombaga guhita bava aho ngaho banafite n'ubwoba bwinshi kuko bari kubashinza ko aribo bateje inkongi y'umuriro. Ubwo bidatinze Gorolia yahise ataha, ariko mu gutaha yatahanye ubwoba, ahita yifungirana mu nzu. Mama we yaje gukomanga ahangaha, ndetse na papa we na musaza wanga baje gukomanga bibaza ese niki cyabaye ku mwana wacu. Yarifungiranye, barakomanga wapara bihorera yanga gukingura. Ubwo nta kindi bakoze, bigira inama yo kumena urugi binjiramo imbere. Gusa mu kwinjiramo imbere basanze Gorolia yagiye muri bed cover yipfutse mu mashuka. Ahangaha ntabwo wapfa kumubona, we yibwiye ko nyine yabihishe, kumbi bamugezeho. Ariko mama warangije avuga ati mwana wanjye wabaye iki? Niki cyaguteye kuva ku ishuri warangiza ukaza ugahita wishingirana? Ko ibi bintu ntabikumenyereyeho, niki cyaba cyakubayeho? Niko mama we yari ari kumubaza. Ndetse ubwo yamubazaga ibyo byose, Gorolia we ntacyo yari afite cyo kuba yavuga, yari yahabutse cyane. Ndetse agiye gusubiza mama we yaramubwiye ati mama, njyewe ikintu nashaka ni kimwe, ntabwo nshaka kongera gusubira kuri ririya shuri ukundi. Ririya shuri nimunshakira irindi shuri nzajya kwigaho, hariya njye ndahasezeye. Yahabutse, yabonye abanyeshuri bahari nta mikino, yajyaga yigamo nta muntu umuvogera, nta muntu umwubahuka. Ariko kuri inshuro bamwiretse ko nta muntu n'umwe batubahuka, batangiye kumwinjirira nabo. Ndetse nyina arangije aravuga ati mwana wanjye urakomeye cyane, ati urakomeye kurenza nuko Burundi wese yabitekereza. Rero wowe wigira ubwoba ku bijyanye n'ibyo wahura nabyo hariya, sibyo? Ikintu ugiye gutekerezaho, tekereza ku basore beza bahiga, utekereze ku mafaranga bafite, ubukire bafite. Ibyo bindi bireke kugukanga nyagasani. Wumva umubyeyi ati mwana wanjye, tekereza ku basore beza biga kuri kiriya kigo, utekereze no ku bukire bafite. Urabyumva? Ati kandi ikindi urakomeye cyane, rero wowe ibyo bari byo focusinga aho byibandeho cyane kurusha uko watekereza ibindi byose. Naho ku bijyanye no kuhava byo, sha sinjye ukubeshya mwana wanjye, waba uri mu buyobe. Umubyeyi ari ahangaha. Ariko no mukobwa Gorolia aramubwira ati mama, njyewe ndabirambiwe ndetse na cyane. Kandi ikintu ugomba kumenyerega, amafaranga ntagagura byose, sibyo? Amafaranga ntagagura byose, amafaranga ni amafaranga. Njyewe icyo nkeneye ni amahoro muri aka kanya. Ati mwana wanjye uri ikigo ry'iburya koko, ninde yakubwiye ko amafaranga adagura byose se? Iyo ufite amafaranga ubaho mu buzima bwiza, ukabaho mu buzima buhambaye. None se ubona buno buzima tubayemo ari bwiza budushimishije? Ntabwo butunejeje. Buryo utekereza bingana gutyo, wagakwiye kuba uri gutera umubare ku mafaranga. Buri kimwe cyose ukora ukaba ureba ku mafaranga. Mama w'umukobwa ahangaha yireberaga ku basore b'abakire, ntabwo ibindi yabirebagaho. Tugaruka kuri runo ruhande, Tayiga yari ari kwibaza, ariko se mwana, nakomeje kwibaza ibintu byinshi. Kubera iki Reni yatabaye kariya gakobwa ka Gorolia? Ahangaha MJ ahita amubwira ati none se uko bizi kuva twagira muri kino kigo uriya mukobwa wigeze umuha ikarita itukura? Uyu aravuga ati ikaba ariyo mpamvu si bitera. Atumva mwana,
ntago wigeze umuha ikarita na rimwe. Rero kubw'iyo mpamvu tugomba kumwereka ko byose bishoboka, tukamwereka ko twanakora ibihambaye kurenza uko yabitekereza, sibyo? Ahubwo wowe mbwira, uri ready? Niba uri gushaka ko agutinya akajya nakubaha, reka nkwereke utuntu tumukorera nyagasani. Bisobanuye ngo Gorolia ibyo yigira byose, yagaruka kwiga muri kino kigo, atagaruka n'ubundi nawe bamaze kumupangira ibyo bari buze kumukorera. N'ubwa mbere bari bamuhaye ikarita arakwepa, wa musore Reni aramutabara. Sasa mungu noneho bari gutegura indi mipango, bari kuvuga ati reka tumupangire undi mupango noneho atazashisimbuka, tumurebera undi mutego atazacaho. Muri ako kanya barahunga bari kuganira, ubwo umukozi wa hano kwa Taiga yahisaza arangije avuga ati Taiga rero mama we yaje yavuye muri Singapore kandi akeneye ko waza mukaganira, aragukeneye cyane ngwino ufata umwanya muganire. Ubwo biciye ibiganiro gusa barimo bategurira uriya mukobwa Gorolia, ndetse ahangaha aramubwira ataragutegereje kandi mu kanya gatoya afite ibitotsi byinshi cyane ngo arashaka kuryama. Rero banguka muganire, mugirane mu mwanya muganira. Ubwo abo ngabo muri buze kuganira kuri telefone, ariko mama we muha umwanya. Ubwo muri ako kanya Taiga yahise agenda abasiga bonyine, yahise asiga MJ ndetse na Kevin, ndetse abasiga ahangaha aba barangije baravuga ati turabitegura n'ubundi. Ubwo muri ako kanya yahise aza mu nzu. Mama wuriya musore Taiga ni umukire, ni umu business woman urenze cyane w'icyamamare, akorera mu bihugu byose. Ubwo muri make yari umuherwe nyine bigaragara. Arangije aravuga ati Taiga rero reka nkubaze, numvise ngo wateje ibibazo ku ishuri, none ibyo bibazo wateje nta nubwo wigeze unabikemura, ahubwo ndi kwibaza ubwo business mwana wanjye ubwo byuzabishobora ibijyanye na business? Tekereza nyine umuntu wabaga ufite n'aba bodyguard, aho yabaga ari hose yabaga afite abantu bamurinda. Bisobanuye ngo yararenze, nawe yabaga atekereza ko hari abamugirira nabi bitewe n'ubukire bwe. Ndetse arangije aravuga ati mwana wanjye ko atari wowe nzi nareze, ko atari wowe mwana nashaka kuvamo, kubera icyo ugenda uteza ibibazo ntunabikemure. Ni ukuvuga ati niba uteje ibibazo you making sure ko ufite n'ibisubizo, ugahita ukemura ibyo bibazo bikarangira. Uri kumva? Ntabwo mba nyine kugenda unteza ibibazo, wowe icyawe ni ukugenda wanduranya gusa, nta bindi ushoboye gusa. Nta soni ku ishuri bakundegeye bambwiye ibyawe, ibyo byose byarabaye. Ku ruhande rundi twigarukira kwa Gorolia, ndetse mama wa Gorolia aragenda akagurira inkweto Gorolia, byose ni mu buryo bwo kumutereta kugira ngo asubire kuri ririya shuri, hanyuma arazahabona umu boyfriend mwiza. Niyo ntego mama we yifitiye, we nta n'ibindi bimuraje ishinga no kumenya ngo umwana wanjye se kiriya kigo yigaho cy'abakire azabonamo boyfriend, hari agasore kazamukunda ko mu bakire, hanyuma rero kamwipevere. Wumva intego mama wa Gorolia yari yifitiye. Ndetse mu kuva kumugurira inkweto, papa wa Gorolia nawe yajangaza kuzimwambika kugira ngo nyine bazimugere, bamwereke ko zimukwiriye, hanyuma nyine bamwumvishe uburyo ki agomba gusubira kuri ririya shuri. Batangiye kuzimwambika zose, ndetse mama wavuga ati umva zimwambike neza nawe yirebe, ari buze kwemera ndabizi neza. Ati rero mwana wanjye ntukababazwe n'utuntu dutoya cyane, sibyo? Ntukababazwe n'ibintu bidahambaye ngo bizakwicire ejo hawe hazaza, kubera yuko ejo hawe hazaza hari mu biganza byawe, sibyo? Rero uramutse ufafashe ukapfusha ubusa, urabyumva nyine haba habi. Rero niyo mpamvu nk'umunyabwenge ndabizi, ntago uri umwana uri aho ngaho winjije gutyo gusa, ufite ubwenge ndetse na bwinshi, genda ukosora ibidakosotse. Ubwo bidatinze Gorolia yagombaga kuza ku ishuri, akaza yambaye udukweto dushya, ndetse yari yabukereye cyane, yagombaga kuza kuhatwika. Ni inkweto gusa zitanahambaye, ariko kuri we kuko twari dushya yagombaga kuza byamushimishije, ndetse byari na byizerega. Uzi kwambara udukweto dushyira umunyeshuri, abandi bose bambaye imbonda zishaje. Akigera hano mu kabati, hari ikintu cyavuye munuze mu kabati, akimara kugafungura kiraza kikubita hehe kuri za nkweto ziwe. Ubwo bisobanuye ngo inkweto ze zahise zandura akimara kugera ku ishuri. Rero bura nk'umukobwa cyangwa se n'undi muntu wese ugira isuku, ahangaha yagombaga guhita abanza agakuramo rwa rukweto, yarangiza akaruhanagura, agahanaguraho imyanda igiyeho, ariko nanone abanza kureba agatambaro ari bwifashisha ruhanagura. Ubwo yabanje gukuramo urwo rukweto, yari agiye guhanagura. Akimara kurukuramo muri aho kanya, witegereze urebe akantu ku kandi atararwambara, atararufata ngo aruhanagure, hari abanyeshuri bahise bahagira bararuraha,
bararujyana, witegereze urebe. Bahise bamutwara urukweto rwiwe. Arangije aravuga ati yemwe mwangarura urukweto, ariko urukweto rwanjye murujyanye he? Ubwo n'abandi banyeshuri bari hafi aho ngaho bose bahise bamenya ko hari ikintu kigiye kuba kidasanzwe. Ubwo Gorolia nta kindi yakoze, yaje abirukanka avuga ati mwampaye urukweto rwanjye, nimumpereze urukweto rwanjye, murujyanye he kubera iki munjyana inkweto? Ariko abanyeshuri barufashe, hari uwari wabatumye, witegereze urebe. Sasa dore aho ibintu bigiye kuryohera. Yaje yirukanka aza kuri stadium, ndetse aho yari ari kuza Taiga nawe yari ahari. Wibuke twasize Taiga, MJ, Kevin bose bari kumupangira ngo bamukorere udushya. Kumbi Taiga yahise afata rwa rukweto baguriye uno mukobwa rushyashya, ahita atangira kurukebagura nyagasani, atangira kurucagagura. N'agakweto gashyashya iwabo bari bamuguriye. Akimara kurucagagura yahise arujugunya muri dustbin cyangwa se mu bimoteri, hari ahantu nyine bashyira imyanda, muri turiya tudobo baba bashyiramo imyanda. Ibyo rero byateye umujinya uno mukobwa Gorolia, biramubabaza, biramurya, kwihangana biramunanira, ndetse ahanga nta kindi yari bubikoreho kuko n'ubundi yari azi ko Taiga arenze. We yaraje acisha bugufi, araza areba urukweto rwiwe. Nubwo bari barucagaguye ntago byamubuzaga kurwambara. Yaraje arangije arukura mu myanda, agomba kongera akambara agakweto kiwe, ndetse bari bagahinduye agashajirwa nyine kandi kari gashyashya bakaguza no munsi. Bimurya bimubabaje cyane. Ubwo muri ako kanya Taiga yaje angaza amwegera bukeya, ndetse mukuza amwegera yikwedura nyine nk'umukire. Arangije avuga ati oh my god, ibi bintu ntabwo nari mbyiteguye. Burya ayayayaya, ubwo se wakongera kwambara urukweto rumeze gutyo? Ibyo bintu rwose birantunguye. Sinzi ko hari n'undi muntu watinyuka kurwambara. Ati rwose uraciriritse kurenza uko nabitekerezaga, ndetse uranaciriritse kurenza uko buri umwe wese yabitekereza. Ati uri umukene bigezaho. Wa mukobwa Gorolia yahise azamura umugera ukubita uno musore mu nda nyagasani. Wa musore Taiga yarahutaye aragenda yikubita hasi. Dore ibintu sasa biryohera. Uyu musore yigize icyamamare, yigira umuntu urenze. Gorolia yaraje aramwegera, amufata mu mashinga, aravuga ati umva reka nkubwire, icyo ugamije nta kindi, urashaka ko ncika intege. Gusa mu muryango w'iwacu, mu buzima bwanjye, nta muntu w'iwacu ujya ucika intege. Twe turakomeza tugakora paka bidakunze, ariko byanze bikunze birangira bikunze n'ubundi. Rero ntabwo nzigera ncika intege na rimwe. Niyo magambo uno mukobwa Gorolia yari ari kubwira uno musore Taiga, ndetse Taiga arakubiswe ku rwego rwo hejuru. Abantu bari baraho bose bafashe amavideo, tayari video bayishyize kuri social media, bareba umugeri uriya mukobwa kubisa uriya musore. Abantu benshi batangiye kwibaza, uno mukobwa yitozaga karate, uyu mukobwa yigiye hehe, azi ibintu by'amakungufu, wagira ngo ni boy kanyagasani. Abantu benshi batangiye kugenda bateraho amakomenti. Video yaragigira views amamiliyoni n'amamiliyoni. Ndetse ahangaha babasore MJ ndetse na Reni ndetse n'uriya ntuze Kevin bari bicaye hano ku ruhande nabo. Ngo muri ako kanya uko bari bicaye ahangaha, buri wese yagiye yakira SMS yari yohererejwe na Taiga. Taiga yari ari kubabwira tumva, uno munsi ndibuze kuza kwiga nkererewe, munyihanganire mwana, ndaza kuza kwiga ntinze. Ese hari habaye iki? Twabibonye yarakubiswe, ndetse mu gukubitwa yanakubiswe bano basore ntabahari. Uriya mukobwa yamweretse ko nta mikino, yamweretse ko bangana, ndetse abangaba barangije baribaza, si mwana byaba byatewe n'iki? Kubera iki Taiga ari buze kuza kwiga atinze? Niyihe mpamvu yabimuteye? Ndetse abangaba ntago baramenya ibijya mbere, ntago bigeze bajya kuri social media ngo barebe. Hari video umushuti wabo ari gukubitwa yaterendinze. Ku rundi ruhande Gorolia arimo yigira kwiga ntibisanzwe, ari mu nzira agiye kwiga. We yari yimereye neza nta kibazo, bira byose yarabyirengagije, yiyambariye twa dukweto twe dusanzwe. Izindi wabo bari bamuguriye nyine zaraciwe, nta kundi yari kubigenza. Gusa mama we ntago yacika intege, nawe akomeza kubimuhatiriza. Muri ako kanya ari mu nzira ari kugenda, hari abahise bamushimuta nyagasani. Hari abaje baramushimuta, ndetse mu kuza kumushimuta yatekereje ko bagiye kumugirira nabi, ariko nanone nyagasani yatunguwe n'ukuntu baje ahangaha batangira kumutera make-up. Abantu bamushimuse yarazi ko bagiye kumugirira nabi, bagiye kumukubitagura, kumugurisha, ndetse bagiye kumukorera n'ibindi bibi, ariko batangiye kumutera make-up, batangira kumukorera ingohe, batangira kumutera amahabero hano ku minwa, batangira nyagasani. Uyu mukobwa arikanga, yarikanze, aravuga ati se niki kijya mbere? Nahangaha nawe wabyibaza, uzi kuba warushimuswe, uzi ngo ugiye gukubitwa, warangiza ukabona abantu bagushimusa
ahubwo batangiye kuguhindura keza, batangiye kuguhindura kuki. Ndetse muri ako kanya abari bamushimye usanga hari uwari ubakuriye yarababajije ati ese mwabisoje? Ati cyane rwose twabishoze, buri kimwe cyose twagikoze, ndetse twamaze kumutera make up yose ishoboka. Muri ako kanya bamaze kubisoza nta kindi cyabayeho, wa musore Taiga yahise yinjira. Mu kumara kwinjira uno mukobwa yaramurebye arikanga. Taiga ubanza ari we wabohereje ngo bamushimute, bamutere make up, bamugire keza. Ndetse ndebera ahangaha imyenda y'ishuri bayimukuyemo, ahita yambara indi myenda bamuhaye, ndetse yambara neza. Uyu musore arangije aravuga ati umva, muri aka kanya ntabwo ndanga ngo nkugire nabi, ntabwo ndangaha kugira ngo nyine mbe nakubangamira, mbe nakubabaza. Wapi, ntutekereze ibindi, ahubwo banza ufatanga nyagasani. Uyu mukobwa uriya musore yahise amuterera imfunguzo z'imodoka nyagasani, yahise amuterera kontake, aramubwira ati muri aka kanya ngiye kuguha imodoka, ntabwo nshaka ko uzongera na rimwe n'iri ngiri kugenda ngo ugende muri bisi ya rusange, ntuzaba ukenera kujya kwiga, uzaba ugenda ufate iriya modoka iri hariya, hanyuma rero uba ariyo ujyana unayitahane nta kibazo. Kandi ikindi ugomba kumenya, n'andi mafaranga yose ukeneye ndibuze kuyaguha. Uyu mukobwa afata kontake arayitegereza, ni umwana wo mu bakene, ibi ngibi ntanabimenyereye, ntago azi iyo biva niyo bijya. Uyarangije aravuga ati ase ubundi kubera icyo uri gukora ibi byose, ugamije iki? Ni iki kintu kiri kugutera gukora ibi byose? Ni hari ikintu naba nagukoshereje? Nibyo yatangiye kwibaza. Ahangaha wanagira ubwo ukibaza impamvu umuntu ari kuguha amamodoka, umuntu ari kuguha amamiliyoni. Uyarangije aramubwira ati umva, njyewe rero ikintu nshaka kukubwira ni kimwe, nuko ntashaka no mamodoka, ndetse nta n'ikindi kintu nshaka kijyanye n'amafaranga, nta n'ikindi kintu na kimwe nkeneye. Uyu musore arangije aramubwira ati umva, nta nubwo urumva icyanzanye ahangaha ariko utangiye kumbwira ngo ntubikeneye. Ikintu nkeneye ni kimwe, dore ngiyi telefone ahangaha, ngiye gufata nshyireho kamera, twifate video uri kunsaba imbabazi, sibyo? Hanyuma rero umubwire ko ibyo wankoreye kare uri kwicuza, utabigambiriye, nyine ibyo byose ubikore gutyo. Mbese muri make uno musore yashaka kwikuraho urubwa, kubera yuko video bayipostinze abantu bose barebye umusore nk'uyu nguyu urenze ari gukubitwa n'umukobwa. We rero yashaka gusaba imbabazi ngo avuge ko uko byagenze kose, hanyuma rero uno musore amuha amafaranga, ariko uno mukobwa arabyanga. Arangije aravuga ati njyewe rero ntabwo nagusaba imbabazi, ni wowe wagakwiriye kunsaba imbabazi, kubera yuko wanciriye inkweto. Si nibyo noneho byonyine, wagiye unkorera n'ibindi bigiye bitandukanye, wanampaye ikarita, byose ugambiriye kunkubita, byose ugambiriye kumpohotera, ugambiriye kuntoteza. None ngo ngiye shyiraho kamera hanyuma rero ngusaba imbabazi? Ahubwo wowe shyiraho kamera unsaba imbabazi, urabyumva neza? Shyiraho kamera unsaba imbabazi, hanyuma rero niwamara kuzinsaba ibi byose tubisoze gutya, kubera ko niwe uri mu makosa, njye nta makosa ndimo. Ibyo nakoze byose byagaragaraga ko narindi kwirwanaho, narindi kwirinda, narindi kwidefanda. Ahubwo wowe ndashaka kukubaza, kubera icyo watinyuka ugakora ibintu nka biriya, wari ugambiriye iki? Aho kugira ngo usabe imbabazi ngenzi ngusabe nyagasani. Umusore Taiga uri ahangaha yarikanze, yarazi ko uno mukobwa ari umuntu ari buze akashukisha tw'udufaranga, akamushukisha ibintu by'amamodoka, hanyuma rero akamusaba imbabazi kugira ngo amukureho urubwa. Kumbe umukobwa uri ahangaha ntabwo ari wa muntu ukorera kuri ayo mafaranga mw'ubwo buryo. Wiwe icyo abagambiriye ni ugutera imbere, ariko ari bubyigejejeho. Gusa ababyeyi we twabonye badasanzwe, bo bashaka ko atera imbere ariko abifashijwemo n'abandi n'abasore bamukunda b'abakire. Uyu mukobwa arangije aravuga ati reka nigendere, umwanya w'ibyo ibyo ntabyo nabona, reka nirukanke nigendera. Atarajya kuri no musore Taiga yahise amufata amugarura inyuma, aravuga tumva, reka bino bintu tubisoze, reka tubikemure kandi bijye mu buryo, tubicishe mu buryo mu mucyo, birangira ibi byose. Ariko uno mukobwa akavuga ati wandekuye Taiga, wandeka nkigendera. Uyu musore arangije aravuga ati ariko se ubundi reka nkubaze, urashaka miliyoni zingahe? Urashaka miliyoni 10, 15, 20, 30, 40 ingahe? Ndetse n'umukobwa arangije nanone baragumya baragundagurana, aravuga ati nta nimwe nshaka, nakubwiye ko ngewe nkeneye ayo mafaranga, nta mafaranga yawe nkeneye, icyo nshaka ni ukwigendera nkigirira amahoro, nawe ukagira amahoro yawe, ndeko wumwe wimenye. Tasanga batangiye kugundagurana, umukobwa arwana no gusohoka, umusore nawe arwana no kumwinjiza nanone, umwe asohoka undi agenda, ndetse bakomeza basigana. Ahangaha witegereje ushobora kwibaza ngo ibintu biri buze kurangira gute. Ndetse uyu musore yaramubwiye atumva, reka tubisoze kandi tubicishe mu mucyo mu mahoro, noneho bite birangira. Ngiye kuguha miliyoni 30, urabyumva ute? Miliyoni 30 zose ndazigwa, sibyo? Uyarangije aravuga ati
kwihesha agaciro ku giti cyanjye nibyo bya mbere kurusha izo miliyoni zose. Nose kuma izo miliyoni nta gaciro ngifite, ibyo byo byamarira iki? Ariko igihe nzaba mfite agaciro, hari n'amahirwe yuko izo miliyoni nzazibona kandi n'agaciro kanjye nkakagumana, aho kugira ngo nta gaciro hanyuma rero ngumane izo miliyoni. Reka ngumane agaciro kanjye, none izo miliyoni nzanazigira n'agaciro kanjye ngafite. Uyu mukobwa yarebaga kure, yari umunyabwenge cyane. Uyu musore avuga ati ariko se urukeneye iki nyine? Urashaka ko nkora iki? Ngo imodoka zingahe? 20-30 zinga. Uyu musore nyine wabo barabakire. Ubwo muri ako kanya akira aho ngaho nyina yahise ahagera, ndetse azanye n'aba bodyguard. Arangije ahita asanga umuhungu we ari gukina n'umukobwa ahangaha, yoberwa imikino barimo. Ahita abwira baba bodyguard ati nimufate uriya mukobwa musohore ahangaha mu nzu, nimumusohore hanze. Ubwo muri ako kanya Gorolia nuko bahise bamusohora. Uyu musore nawe arangije nyina aramuraburije, yarazi ko uno mukobwa agiye kumusaba imbabazi bikarangira, ariko n'ubundi arakomeza sebe, kandi yashakaga nyine mbese muri make kwigarura ngo agaragaze ko uno mukobwa nyine nari we wateje ibintu by'intambara, we nta kibazo na kimwe yari afite. Ibyacu bidatinze uyu mukobwa yaje ku ishuri, ndetse mu kuza ku ishuri ubwo ni ku munsi ukurikiyeho, uriya munsi twawuvuyeho, yaje ahangaha akomeza agenda yibaza ibintu byinshi, akibaza ku bintu ari kugenda ahura nabyo muri kino kigo. Biba byamurenze, biba byamucanze cyane. Mu kumara kugira ngo ageze muri classe, asanga abanyeshuri benshi bari kuseka, ndetse bakamuseka ari we bari kureba, bose bamwerekejeho amaso, abakoma amashyi bayakoma, bifata ku minwa, bigaragaza ko ibintu byari byabaye bitangaje. Hari ibishushanyo bidafite formule bari bashushanije hano ku kibaho, bagenda bandikaho ibigambo bidasobanutse, wagira ngo ni iby'abana bo muri gardienne. Ndetse abantu benshi batangira kwakira ama SMS. Hari video bahise bashyiraho SMS zigiye zitandukanye muri classe, ati Gorolia akundana n'abasore barenga 10, ati bose barakundana. Nawe akiraho SMS yamugezeho, mu kureba abona niwe bandise ngo akundana n'abasore barenga 10, ngo afite boyfriend zirenga 10. Nyagasani umve nawe. Ndetse ahanga akimara kubireba byaramubabaje, atangira gutekereza ukuntu bw'ishuri hose, ikigo cyose hafi ya cyose cyafashe ino SMS, bari kugenda bamureba bavuga ati kara gakobwa se niko gakundana n'abasore barenga 10. Ati se undi baba bagashaka iki we? Kara gakobwa baba bagakurikirana iki? Kubona nta nibirenze. Abantu batangira guteraho ama comment, ndetse ahangaha Gorolia byaramubabaje cyane. Mu kumubabaza arebye ukuntu buri wese ari kumuhangaho amaso, amwibaza ibintu byinshi, yahise azamuka kandi hejuru kuri etage, atangira gusakuza cyane. Twabonye yagize ikibazo, azamuka kuri etage hejuru, hanyuma rero agasakuza, yamara gusakuza kibohora, hanyuma rero yamara kubohoka akongera akagaruka mu kigo. Niba hamufashe iki? Ibyo nanjye byaranyobeye, ntago nyifiteho ide. Ndetse ahangaha uko yakomezaga gusakuza, niko n'abandi banyeshuri bose mu kigo bakomezaga bamwibazaho cyane. Tuvuye kuri uru ruhande tugaruka kuri uru ruhande, wa mukobwa Hana wibuke yaturutse hanze y'igihugu, ni mushuti w'uriya mukobwa Gorolia. Yaje ahangaha mu kabati ke, yaraje kubikamo amakayi. Witegereze urebe, mu kuza ahangaha mu kabati atarakingura, kinguye neza. Nyagasani yasanzemo ya karita. Twarabibonye iyo usanze ino karita mu kabati kawe, umva ubu ugiye gutotezwa, ubu uri bukubitwe, baba bari buze kuguhindura nabi. Ubu tayari yahise yiyakira ko agiye gukubitwa, ndetse ukimara kuyibona nta nubwo bitinda bahise bamufata, bamuzana hano kuri stadium. Ndetse aho bamuzanaga ubu hari turamuzi Taiga, ubundi izi ntambara zose niwe uzishoza. Ndetse ahangaha bazanye intuze hair cut, ubwo ni ni imashini iriya yogosha. Ndetse mu kumara kuyizana ahangaha bayimuzanyeho, bayimushyiraho. Uyu musore Taiga aravuga ati umva mwana, icyo gukora ubu ngubu none ngira ngo murakizi, nta mikino mu mwogosho uwo musatsi. Nyagasani ubundi mu busanzwe abakobwa hanini imisatsi, umukobwa udafite imisatsi nyine babaho bayigira ukabona ni beza, ariko nanone ubwiza bw'umukobwa nabwo no mu musatsi biba birimo. Bakiraho bataratangira kumwogosha, Gorolia yarahagobotse arabibona, aza yirukanka mushuti we bagiye kumwogosha ngo arebe buryo cyamutabara. Ese biri buze kugenda gute? Yaje yirukanka avuga ati umva muhagarare, mureke ibyo bintu mugiye gukora. Buri umukobwa kumwogoshera umusatsi mw'abantu mwe ubu muhemukiye, kandi namwe murabizi rega umukobwa ubundi ubwiza bwa hanini buba buri mu musatsi, naho nyine hari ukuntu kiyongeraho akentu nyine k'ubwiza. Ndetse yageze ahangaha arangije aravuga ati ariko se ko ikibazo ngifitanye nawe, ni iyihe mpamvu igutera kwataka inshuti zanjye ngo uzivogere bigeze kwa aka kageni? Ati Hana ihangane mwana, ceceka ihangane,
nta kibi kiri buze kukubaho njye ndabizi. Ndetse ahangaha hana disi kari katangiye kurira nako amarira yari akarenze, ariko ahangaha mushuti waramutabaye muri ako kanya Tayiga n'umujinya mwinshi yahise ahaguruka aza ahangaha. Ubundi hari stadium ibi byose byaberagaho, mu kumara kuza ahangaha yahise afata imashini abwira wa musore wari ufite imashini atumva iyo mashini yimpereza hano nkwereke. Ayihereza uno mukobwa aramubwira ati rero bisobanuye ngo wamwitangiye wigize intwari kurenza abandi bose, fata iyo mashini niwarangiza kuyifata wiyogoshe uwo musatsi wawe, hanyuma rero niwamara kuwiyogosha ndabareka mwese mugende, ariko nutabikora nta numwe ndibuze kugirira impuhwe, mwese sindibuze kubababarira nyagasani. Ndetse ahangaha Gorolia yaje kwitanga aje gutabara mushuti we, birangiye ari we babwiye ati yogosha uwo musatsi wawe, niba udashaka ko uriya mukobwa hanatu umwogosha iyogosha uwo musatsi wawe. Gorolia yarangije aravuga ati ariko ubundi ibi byose bigufasha iki? Iyo uri guhemuka, iyo uri kugenda utoteza abantu, ni izihe nyungu bikuramo? Mbwira inyungu bikuramo rwose mbikore. Ndetse yafunze umutwe aravuga ati reka niyogoshe nta kundi. Yazamuye imashini, ese ari buze kwiyogosha buri buze kugenda gute? Agiye gukoza ku mutwe we, wa musore Reni yarahageze. Wibuke Reni ni umwe muri iriya member muri iriya groupe y'abari abane. Mu kumara kuhagera arebye abona no mukobwa agiye kwiyogosha ahise amutabara aravuga ati umva ibyo ni mu bihagarike vuba vuba. Ndetse ahangaha Reni yaratabaye nyagasani. Wa musore Tayiga yaje ahangaha yababaye, yarakaye umujinya ni wose, arangije atangira kwibaza ese uriya mukobwa ko muna yatangiye gushyigikirwa n'abantu benshi, we ni nabyo byamubabaje, ndibuze kubinyuramo gute noneho ibi ngibi? We yari afite ikibazo cy'uko uriya mukobwa Gorolia abantu batangiye kugenda bamushyigikira bumva ko ari mukuri, ndetse ahangaha yaje kwibaza ku kintu yamukorera. Ese azamukorera iki? Ese uriya Reni kubera iki we yakomeje gutabara uno mukobwa Gorolia, kandi tuzi ko nyine bari batavuga rumwe na Gorolia ari bashuti buriya musore Reni. Abananga batangiye kugenda bandikira uno mukobwa kenshi cyane bavuga ati wa mukobwa uri intwari. Ni mu kigo nyine kisanzuye, urumva habagamo abantu benshi, aturi intwari bakomeje ugenda ukora ibitangaza, ukora ibintu bihambaye mu bantu twatinyaga, wowe urabubahuka cyane. Ndetse ahangaha wa mukobwa ntuze Gorolia ndetse n'ahana baje ahangaha muri classe. Mu kumara kuza muri classe hari abakobwa bandi basanze babategereje, bari muri classe ahangaha bahita baza barabegera baravuga ati rwose Gorolia uri intwari cyane rwose, ndetse uri n'intwari kurenza uko tubitekereza, kubera ko twebwe turi kubona uri gukora ibintu bidasanzwe mu gihe nta wundi muntu n'umwe wari kubitinyuka ngo abikore, wowe warengereye urabikora, bisobanuye ko ufite umutima ukomeye rwose. Hanyuma rero natwe twakoze amakosa yo gushyigikira iriya F4 group, ubwo niba abasore bane, ariko nanone twamaze kubona ko twari turi mu buyobe, turashaka kugarukira, uri kumva? Hanyuma rero tukibena inshuti, natwe tukagushyigikira ibyo ukora, kuko natwe twabonye ari ibintu byiza twagakwiriye gukora, tukaba twagushyigikira natwe tukaba intwari nkawe. Sasa ahangaha nawe mu buzima busanzwe ujye uharanira gukora ibintu ku buryo buri wese abireba akavuga ati ibi bintu wakoze rwose byari ngombwa, ni byiza, nanjye nakifuje kubikora, nakifuje kuba ari njye wabikoze, kurusha uko wakora ibintu bigayise byaho. Ndetse bamusabye imbabazi. Gorolia nawe nta mutima mubi, yarabababariye arababwira ati mwese nabababariye nta kibazo. Ahangaha barishimye birabanezeza, barangije batabavuga ati rero hari ipati iri gutegurwa, ubwo ni nk'ikirori, ati kiri gutegurwa n'umukobwa witwa Mira, azaba avuye mu Bufaransa, ati kandi ndikumva namwe mwazaza tukatendinga, tukaba twagerayo tukagenda iyo pati natwe tukazaba tuyirimo, twese tukishimana kimwe. Ati murabyumva gute? Aba bakobwa nibyo bari kubaza Hana ndetse na ntuze na Gorolia. Ndetse ahangaha Gorolia yarangije abitekerezaho, aribaza buse iyi pati nazayijyamo cyangwa nibyo yari gutekereza. Ndetse baramubwiye ati rega nta bihambaye mwana, mutubwire muzaze tujyane, tugende twinjoyinge pati tuyiryohemo. Erega pati cyane ko itazaba inina kure cyane, ni hano hirya. Uwo mukobwa nyine azaza ataramira abantu, ni pati yateguye ararenze, so ni umukobwa w'icyamamare kandi abanyeshuri benshi bazaba bariyo, natwe tuzaba turiyo. Mwebwe murabyumva mute? Nyine mubyumvise nyamwe mubyishyizemo mukabitegura, hanyuma tukazajyana. Ubwo no mukobwa Gorolia aravuga ati njyewe rega nta myenda ya pati mfite, rero nicyo cyatuma ntajyayo gusa, kubera yuko nta myenda yo kujyana muri pati ngira, so ubwo rero ntago najyayo nta bihambaye. Ndetse abo barangije bavuga ati mva we mwumva ikibazo afite, erega ibyo ntabikaze,
natwe tuzagenda twambaye imyenda isanzwe kugira ngo se hari kwipanika ngo tube twakwambara imyenda ihambaye cyane. Wapi, nawe uzambara isanzwe nta birenze mwana. Hanyuma rero muze tujye muri show, tujye kuhacana umucyo. Natwe nta yindi myenda dufite, nuko tuzajya twambaye isanzwe tukinjoyinga. Ubundi se kwinjoyinga wumva bisaba imyenda? Aba baravuga ati namwe siko muzagenda mwambayira? Ati cyane rwose. Nawe siko? Ati cyane rwose. Natwe tuzagenda twambaye ibisanzwe, ahubwo nabo nibitegure fresh. Hanyuma rero tuzagenda tuwacana umucyo. Ubu muri make twanibera n'inshuti nta kibazo. Abakobwa bamwe na bamwe batangiye kugenda bamwiyungaho. Sasa dore isaha ya party ngiragera. Mbese muri make aba basore F4 members bari baje kwakira uwo mukobwa Mira. Taiga yari ahari, MJ yahari, ndetse na Kevin nahari. Bose bari bahari baje gutegereza uwo mukobwa Mira, baje kumwakira ku kibuga cy'indege. Barahanga bamutegereje. Twumvise ko uriya mukobwa Gorolia nawe azitabira iyo party, azaba yirimo, ndetse n'abari abashuti bose bazaba bahari. Ayo ngo yarahanga barategereje. Muri ako kanya hari uwaje. Tekereza nyine nawe umuntu waturutse hanze y'igihugu akaza gutegura umunsi mukuru mu gihugu. Yari arenze cyane, ageze ahangara abapepera yahise ababona, ndetse ahangara yaje yikozeho yakize nyine yahacanye umucyo. Muri ako kanya nta kindi Reni yakoze. Reni yaje yihuta ahita amugwamo, ndetse si uko mugwamo gusa yaranamuteruye. Byashoboka ko hari n'undi mubano bari bafitanye udasanzwe. Byari ibyishimo kuri bo. Ndetse n'umukobwa ngo yari icyamamare cyane arenze, yari umuririmbyi uhambaye. Ku munsi w'ibirori wa mukobwa wacu Gorolia yarahaje, nawe yari ahari kuri uwo munsi. Ndetse kuba yari ahari, ibirori byari byateguwe, ibintu byose bimeze neza, abantu babihinzemo nyine. Ubundi usanga mu munsi mukuru hari abantu baba babishyushyemo cyane kurusha abandi. Hari udukobwa twaje ahangaha dutatu, turangije tuvuga oh my god, aka ni kagakobwa najyaga numva ati muntebere pe. Ariko se mana we, wowe uri aho ngaho gusa wasariye Reni, kandi ikindi utazi, erega Reni ntiyanagukunda wumve. Sasa aba bakobwa barangaha barasebanya byatari. Ati Reni ntiyagukunda, Reni yifitiye umwana akunda, umwana baturutse hanze. Ati Mira ni girlfriend wa Reni, ariko urango we waramusariye, wamudwariye tudege, warasaze, warashwamadutse. Uyaranje aravuga ati ariko se bako tuvugishije ukuri, ibyo muri kubivuga mugamije iki? Muri gushaka iki wundi? Mbese muri makeya ntago mwavuga makeya muziga? Wumva ukuntu yababwiye ati ngewe ibyo ngibyo nigeze mbibatumiramo, ase ubundi nigeze mbibabwira, mugamije iki? Abakobwa barangaha basa nkaho nyine bari bagize agashyari kumva ko uno mukobwa akunda uriya musore Reni, kandi ntabyo yigeze ababwira, nta nibyo twigeze tubona muri filme. Kuva itangira twakomeje kwibonera uno mukobwa gusa atabarwa na Reni, ibyo gukunda ntabwo byigeze bizamo. Ariko abo batangiye kwikekera ibyabo, batangiye gutekereza ko yaba mukunda, ashaka ko bakundana, batangira kuvuga utugambo, bahwihwisa utuntu tugiye dutandukanye. Uyu arababwira ati ubundi mugambira iki? Bakomeza kumubwira ati erega ibyo wakora byose, ibyo wakwigira byose, uko wakwitwara kose, nta mpamvu n'imwe ufite yatuma Reni agukunda. Reba hariya, Reni kumba ahangaha yari ari kumwe na wa mukobwa Mira, ndetse ngo ni girlfriend we. Baranga baryoshye bameze neza, bari kumwe kuri stage. Ibintu byari uburyohe mbese muri makeya. Bakomeza bavuga ati mwitegereje nawe urebe. Hanyuma rero wigereranye nawe umbwire mwahurira hehe koko? Mbwira nawe, reba abana, reba ukuntu baba baryoshye, bameze neza, bambaye imyenda irenze. Uriya mukobwa waturutse hanze se wowe wamwigezaho? Ubwo muri ako kanya umwe muri ba bakobwa yahise afata isahane ayimuteraho. Sasa mu kuyimutera, uyu mukobwa wakomeje kugenda bamuhotera, kandi nta kibi yakoze, nta muntu n'umwe ajya asagarira. Bose uri kubona nyine bari kumuhotera, ariko bakimara kumutera isahane yihebye ababaye, hari uwamukoze ku rutugu. Ninde? Wa musore Reni yahise ahagera, asiga girlfriend we kuri stage. Abonye no mukobwa ahita amuzanira agatambara, aramubwira ati umva ihanagure nyagasani. Sasa ahangaha byonyine kuba wari uri kumwe n'umuntu kuri stage ukamusiga akakubonana uri kumwe n'undi gutya, aho ngaho biramurya, biramubabaza cyane. Uyu yaramubwira ati umva ihangane kubiri kuba byose,
fata ku gatambaro wihanagure wikure y'ibyo bintu bakwandujeho, hanyuma rero winjoyinga na pati. Sasa hangamira yarababaye, Mombebe ansize hanga kuri stage, aragenda hari ajya guhanagura uriya mukobwa. Ubwo muri make yagize agashiyagira akajinya, ahita areba twa dukobwa mu kanya twari turi gutuka uriya mukobwa Gorolia, arangije aravuga ati muri kundeba iki mwatugorya imwe, ibi byose simwe mu biteye. Yahise afata inzoga anga ku bari guseriva inzoga, ahita yikuraho, arangije ahita yizana kuri twa dukobwa. Nimwe mu biteye, bisobanuye ngo hari ibintu mukoze, ahita yibamenaho bose. Nyagasani witegereze urebe, aka ni agace ka kabiri. Uratekereza gatatu izaba imeze ite? Ese uriya mukobwa ibintu bari kumuvuga koko akundana n'uriya musore Ren? Ibyo byose n'amatsiko mufite ndibuze kubamara. Ndabakunda cyane. Ni Nyazo Recaps yitegura ikanayibagezaho, nge tubana umunsi ku munsi. ni Nyazo. Imana ibamire umugisha, ndabakunda cyane. Ciao ciao.